nitwa Kayibanda Rogers. Mu buzima nta kazi kari permanent ngira, ubwo nkora nka freelance tour guiding, ubundi nkacuruza amavuta ya moteri, amamodoka, anything like business. Nibyo nkora. Ariko njya kujya Uganda aho nagiye mu murumuna wanjye yari afite civil marriage, biba ngombwa ko muherekeza gusinya nka best man cyangwa umutemwe. Ibya hariya bibera muri yitwa Uganda National Registrars Service Bureau, ni nka RDB hano niho byabereye. Rero tariki 11 z'ukwa mbere birangiye z'ukwa mbere buri mwaka, birangiye tujya kwiyakira ahantu na Mirembe na family, twara abantu bake hafi 13. Turangije kwiyakira turatandukana, buri muntu asubira inzira ze, nanjye nsubira kwa mushuti wanjye wari wancumbikira iryo joro. Nagomba kuharara iminsi 2 nkagaruka, noneho nsubira ngiye guhindura imyenda kugira ngo njye guhura n'abandi bashuti. Nari maze imyaka nk'10 najya Kampala, ariko mbere navuganaga nabo nk'ababiri ngiye kuza twabonana. N'uwo munsi nari ndimo kuvugana n'undi ambwira aho ari bubari ndimubone. Ndagenda ahantu hitwa Kisasi, niho mushuti wanjye atuye, nkoramo ibyo nari nambara gutya nk'uko rumeze. Noneho mvugana na wa wundi anyobora aho bicaye n'abandi OBs bandare, hari nka 5. Ntega moto njyayo, hatayoberanye, hari no ku muhanda hari sauna n'akabari. Ndahabasanga, barishima, turasuhuzanya. Bari bakiri muri sauna. Nageze nka saa 10, umwe muri bo akajya mbaza ayo makuru ya Kigali, nanjye ni Kigali ni sawa. Ukabona ko n'abandi abandi bagabo bari mu mpande bari excited kumva umuntu aturutse Kigali, kandi ukareba ko umuntu akureba, hari umuntu ukureba ukabona ko hari ikintu kimutangaje kumva umuntu aturutse Kigali. Kandi nkabwira Kigali nta kibazo. Uwo nyine wabivugaga akagira ukuntu ambaza abashuti be yiganye nabo hano, wenda bamwe bari ibyo bakora ukuntu bameze, ya fine, bameze neza, bameze neza. Aza kuzana ikiganiro cyo kuvuga ko u Rwanda rufunga cyane. Namwe yaze rufunga udafite ikosa, ati byihorere. Azanamo example ngo ushobora kugera ku mupaka, ubwo aravuga bwira n'abandi bagenzi be ngo ushobora kugera ku mupaka ukagira ikibazo. Atanga ngiyewe nka example ngo ugasanga uyu mugabo ari we afande wicaye inyuma iyo ngiyo, utamubona ngo ariko akajya atuma abahungu ngo baze bakwegere, mbese akaba ari we wagufasha byakomeye. Ndamubwira ariko yitwa Benjamin, those things are not supposed to be talked like that because I don't do that kind of work. N'undi mugenzi we mushuti wanjye nawe aramubwira ati my friend, quit those stories. Uwo Benjamin akunda ibiganiro byo kuba ari kumwe na officers, high ranking officers n'ibintu nk'ibi. Ajya muri uko bivuga, ntitumenye ko inyuma yacu hari umuntu wicaye, n'ibintu baje kumenya nyuma nabo barabimbwiye ko ari umukozi wo muri CMA, either umukozi wa CMA cyangwa informa. We nawe arimo gukora ibye. Bava muri sauna turimuka tujya kwicara imbere ahari akabari, hareba no mu muhanda hafunguye. Turicara tuganira iby'amashuri bya kera, kanaka bya bindi nyine byarangiriye hariya.
uko tuganira mbona umuntu aturutse imbere nko mu gate, yari nka gate yaho hantu kafite ka fence gari kufite gate n'imodoka zirinjira zigaparika. Araza ndimo kumureba ariko tuganira twicaye ku meza, atambuka bari imbere yanjye, araza aranyegera aransuhuza, nanjye musuhuza Innocent. Aramurambuka, can I talk to you? Ndamwegera, simuzi nawe ntanze, dutera intambwe nk'eshanu ku ruhande nshaka kumva umuntu icyo ambwira. Tugeze iruhande ati I'm a security personnel. Akimara kubivuga mu mutwe wanjye mpita numva ko aranjyanye, ntabwo ndi bubisubize inyuma ibi ngibi. Ndamubwira okay, what is the problem? We want us to go with you and you answer some questions. Ndamubwira what questions? I've just come into Kampala. I'm a visitor from Kigali. Wow, no problem, don't worry, you'll be safe. Uko abivuga nshaka kumubwira ngo nsubire inyuma mbwire bari, nshaka kumusobanura ko hari abantu twari kumwe bagenzi banjye ko yarabibonaga ariko ngiye batabizi. Kumbe yanshyize hagati y'abantu bagera kuri 6. Nkihindukira gutya kubimubwira, nawe akomeza ukuboko, ye kumva barateruye baranterura. Ndabwira ariko I've cooperated, urambwira you are this and this, nakwemereye ko tujyana. Kuki nagiye kubirangiza bansunika muri minibus, ariko ko bansunika wa wundi wo mushiti wanjye muri Benjamin wavugaga ibyo bya bisirikare n'iki, yaje yiruka aza kurikiye, ahamagara wa mugabo mu izina ati Nelson. Abivuga mu nyamwanga, ubwo turi hamwe nawe. Uyu aramubwira ati stop calling names here. Bahise banamuhagarika aho ngaho, ntabwo yakurikiye. Banyuza muri minibus, bahita banyambika kigofero, hood n'amapingu. Hari abagabo nka 6. Wa wundi wanzamuye kubangezaho yicara imbere, abandi baranzenguruka batangira gukuraho imbunda hasi y'intebe, bambaye civil. Nanjye ku mutima ni basi, nanjye gusenga, niba ari urwo rupfu ngiye kugeramo, Imana nyakire tu. Tugenda ntazi iyo ngana, ariko mu mutwe nakumva uko minibus igenda, ari ukuntu niyo mwarabaye muri Kampala n'iki, hari ahantu kubita turongo twa railway, yaradukubise rimwe kabiri, nkibuka ahantu turi Jinja Road. Nkakeka wenda banjyanye ni Jinja Road police station, banjyanye hehe yana. Turagiye gutyo ntazi iyo ngana no kuri headquarter nyine. Turasohoka, hakaba hari umwe muri bo, abenshi baraba northern, umva accent ya English yabo. Umwe arambwira don't worry, nobody is going to touch you, just cooperate and tell the truth, answer whatever I ask you. It's fine, I have no problem. Tuva mu modoka, ubwo twahageze tuva mu modoka, baransaka bakuramo utwo dufaranga, wallet, telefone, isaha n'inkweto, bakajya babyandika babimbwira. Okay, noneho umwe aranjyana upstairs, iyo nzu yabo ni etage, anjyana hejuru nambaye ikigofero, hari nka 3 z'ijoro. Numva umugabo nyine arambaza, amuhamagara mu izina, uyu Kaiban, why did you desert the RDF? I mean, I've never been in the RDF, sir. I did not desert. Ati kweli? I mean, yes. Nareberaga muri cya kigofero, mbona agiriye wa wundi sigino ngo anjyana. Ambe bavuga ngo I'll call you back. Ubu hari kwa 5. Ndagenda bagira baye. Ni muri corridor, iyo bakikujyana yo ukiri mushya, bamutereka muri corridor. Dusohotse icyo cyumba banshyira muri corridor, aho naho nicaye ibyumweru 2, aho banteretse. Niho naryamaga nyine, naroha nkaryamaho, nkicara ibiryo bakabizana aho ngaho, akaba ariho ndira. Kuwa 6
saa ku manywa saa sita ndimo kurya nyine akawunga nicaye aho haza undi ko kiriya kigofero ntabwo ugomba kugikuraho ngo urebe umuntu, iyo wibeshye bakugirira nabi cyane. Niyo waba wabikoze wakumva umuntu aza uhita ucyambara kugira ngo bigaragare ko nta muntu urimo kureba. Numva umuntu araje ko narebaga hasi asunika isahani n'ikirenge, ambwira mu kiganiro ngo gwe waze wano kurya. Ndino ceceka, ahamagara umuntu ngo ajyane ibyo biryo, arambwira ngo mpaguruke ko nakoreshaga intoki mu kurya, arambwira ngo none se kutihanaguye, arambwira ko batarazana amazi, ngo hari umukozi ufite ahangaho kuzana amazi, ngaho nyereka aho najya kuyakura. Tuvugana mu kiganiro amfata ishati ankurura ngo jyaho urugezigezi, anyinjiza mu ofisi, yari nka 1 meter aho nari nicaye, anyinjiza mu ofisi, yicara ku desk ye, abanza nka warning ati ibyo ngiye kubaza byose ndashaka kumbwiza ukuri, ati niwibeshyaho kamwe izo ni inkoni 10, ati kandi ninsanga turebana mu maso izo ni izindi 20. Muhagaze imbere n'amapingu nambaye ishati, ibyo yambazaga yambajije mbese profile yanjye, amavuko, aho navukiye, ibiki, mwaka amashuri guhera primary kugera aho ndangije kwiga, ababyeyi banjye amazina yabo, abo tuvukana amazina yabo byose, aho natangiye gukora kugeza ubu aho nkora byose ndabimubwira. Akajya nsubirishamo kureba niba hari icyo nabeshye, yageraho akanamvugisha neza, terega ati ndabikora kugira ngo ngufashe we gutinda hano, ati ibingibi mbirangije n'ejo wataha. So ati reka nyohereze report ku bankuriye barebe ukuntu babigenza. Indeed yahise yohereza, aranjyana, twamaranye nk'amasaha 2 na ansubiza kuri ya spot yanjye muri corridor ndicara. Uyu wundi sasa wakiriye report ye ni umusirikare, agomba kuba ari high ranking ko niwe nkurikije n'ibiganiro nagiranaga n'abandi twari dufunguye, niwe ukora last interrogation, nawe agatanga report ye kwa director wa CMI. Ubu nawe anyohereza, we atuma abafite abasore b'abasirikare mu ofisi, atuma umwe araza arampagurutsa aranjyana, nuko ugenda utazi ujya ukumva aguhagaritse ahantu papa, nubwo uhagararaho washobora kunyuzamo amaso ukareba neza, ukabona desk imbere yawe, ukabona hari umuntu wicaye inyuma. We ubu ngubu we yavugaga n'icyongereza, twavuganaga mu cyongereza, ambaza mu cyongereza musubiza akurikije ibyo navuganye na wa wundi wa mbere, agenda binsubirishamo, none aza kumbaza ngo ndakeka ko ikintu cyo kunyita majoro cyaturutse ko ariyo report bafite ko ndi meja waje, kandi bavuga ko ninjiye no muri Uganda mu buryo butemewe. Arabanza bambaza ati waje gute, naje na basi, wanyuze Gatono, wakoresheje iki ID, ati ID urayifite, byose barabifite babyanditse, ariko bamfata basanze ntafite ka gapapuro batanga ku ka immigration, interstate pass, nari nagasize mu koti nari nambaye, ko nako bari bagakeneye hahandi twasinyaga kuri commune, bari bakeneye fotokopi yako n'indangamuntu yanjye, ndangije kubitanga nagashyize mu ikoti. Umva turangije nibwo nagiye gukuramo ikoti ngasigamo. Ambaza ibyo by'amajoro, ko naje kubyibuka neza mu mutwe, ndavuga ni byaturutse ku muntu w'umushuti wanjye yaganiraga akurikije na security y'u Rwanda, ariko antangaho nka example ko bashobora gusanga ngo ngiye ndi nka meja, but I'm not a meja. Undi akinsiste ngo ayishu, ngo I see you to be cooperative and I don't want you to get hurt, ngo mvugisha ukuri mbese
namwe ni kukuri mfite nta kindi sinza keretse niyo mushaka ko nibeshyera ko ndi meze nabyo biza kunkoraho ariko giye kuri kwanje no kungu ati okay byose asubiramo hari bimwe yasangaga wa muhungu nyango yanditse nabi akabimbaza nkamusubiramo neza numva aramubwiye ati mbese arabigaya avuga ati ibi ntabwo byari bikwiye ati reka nze nyitange wenda ejo uzagenda birangira gutyo uwo iyo report isigaye aho ngaho ntabwo nongeye kuba interrogated kabiri hashira n'ubu harashize icyumweru nyiri hahandi muri corridor yanjye haza kuza undi uwo wa gatatu atandukanye n'aba babiri we noneho akambwira ko nafite n'ababyeyi umumama we n'umunyarwandakazi iwaba ari Nyagatare sinzi ahantu yambwiraga ntarumvaho no kumva ati you're my brother I want you to tell me the truth so that I can help you tinutambwira se ninde uri bubwire amwe se ndakubwira ibiki ibyo navuze ibyo wambajije ni ibyo nawe mbaza wumve niba hari ikindi gitandukanye kiriho arongera ansubirishamo we ajya no mu mashuri n'iki arangije arambaza ngo niba hari inshuti zanjye zifite z'abasirikare cyangwa security organ bashuti banjye ntamwe barahari sinzi niba hari umuntu wabaho it is rare ko they are part of human beings tugira inshuti ibyo nabyo akabyandika ukwabyo we yabinsubirishijemo nkakanga inshuro nyinshi mbimubwira ati urabigisha ukuri kutari umusirikare we yangeze n'imbere uwa gatatu yangeze imbere amfata intoki yari afite pistol amfata intoki ayinkoreshaho ngo numve mbese icyo afite ati jyewe nta mbaraga zo kugukubita mfite ati ariko nshobora kugukoraho ahantu hagukomeretsa ukaza kumbwiza ukuri ari uko wakomeretse ati cyangwa se niba ushaka nze guhamagara abandi bafite imbaraga bagukubita inkoni ariko nawe muri accent nkumva harimo urunyankore ku mutima wanjye nkavuga ni uyu muntu ndaza kumuvugisha mu rurimi ashaka dukomeza gutyo ngeze aho namwe ko wanyemera nkavuga mu runyankore ati okay go ahead nanjye ndamurahira mu runyankore none ndamuvuga mbere mazimake arabyumva tuvuganira neza mu runyankore mva ko nzi urunyankore properly nta kindi ndimubwisha ati atenewe ngo ngiye kuguha umunsi w'ejo ugende utekereze neza wibukirize ngo wibuke neza ibyo wibagiwe n'iki uze ndaza kubikubaza bimbuye ati niba hari ibyo ushaka gusigaye ubwo ni akazi kawe uraza gukomereka kubera ibyo uhishahisha namubwira ntacyo wambwira gutekereza iminsi 3 ucyumweru ibyo nkubwira nibi nikeretse niba hari ibindi utambajije noneho nyuma yaho nari maze ntabwo yongeye kumpamagara hashira iminsi nk'ibi baza kunyimura navuga ko ari nka upgrading kuva muri corridor aho ngaho bukiri mushyashya kujyana hasi sasa muri cave yo ahora hacanye amatara ntabwo umenya amasaha tuyabwirwa nuko haje ibiryo numvaga imodoka y'ibiryo iparitse hejuru tukamenya ko ari saa 6 n'igice saa 7 nimugoroba ni saa 11 n'igice saa 12 mu gitondo igikoma saa 12 nubwo that was the guessing kumva ngo naya masaha niba hari izo imvura ariko twayumva wenda rimwe yabaye nyinshi ko na ahantu underground ngezeyo nsanga y'abantu ntakekaga okay ntazi ariko umubare w'abantu harimo ibyumba bibiri binini birimo na toilet yubakiyemo ntabwo ifungwa ibafunguye ari agakuta gatoya ariko abantu baba barebana ibyo byo birafungwa bifite inzugi n'utundi tubiri dutoya ngo bita ngo ni special rooms
two dufitemo na sound proof agize icyo bakorera no hariya nta rusaku rusohoka aho hari habitsemo n'Abasudani harimo brigade yo mu Sudani n'ibintu Abanyarwanda nibo bari muri izi ngizi zindi hari Abanyarwanda benshi nk'ubu ngubu navuga ko abo nasizemo hariya bararenga 30 abo twari kumwe hasi yo ngiyo ingereranyije nari nka 25 ariko ejo kumanywa ejo nka saa 4 bazanye icyarimwe bazanye abantu 13 bose ari Abanyarwanda ubu bari muri corridor ahandi baracyari fresh abo bazagira ibyo bajya gusubiza nabo with time abona sanzeyo hari abamaze umwaka n'amezi 5 umwaka umwe amezi 8 ariko bose nasanze bafite ibibazo bitumye baba hariya biratandukanye hari abavuye hano akaba amazeyo imyaka nk'itanu 6 ari umucuruzi uzwi muri Kampala ufite business akoresha abamukorera n'Abanyarwanda Abarundi ibintu bya salon n'iki ubu arimo amusize umugore we baraho ngabo bafite nabo kesi yabo harimo abasore bavuga ngo umwe we yaranyegereye aramnyibwira ngo yavuye mu gisirikare hano ngo yasiri ni 3 uwo umwe ne wanyibwiriye muri abo ngabo ngo bagiranye ibibazo n'aba boss babo ngo bagiye Uganda bashaka uko yanyibwira ko yashaka kujya gucuruza muri Kampala cyangwa Dubai ariko uko iminsi yagendaga numvaga bo abenshi baranyikanze first of all bakimbona ko nacicitse nabona nasanze kujya kuvugana n'abo bantu sanze ahantu jewe batoraguye ahantu ku street bakazana hariya namenye uwo dufunganywe we ashaka iki narahageze ndaceceka n'ijwi ryanjye ko muryumva ntabwo ariko risanzwe rimwe nacecetse avugana n'umwe rimwe kabiri gatatu yambaza ibyo mbaza mwihorera bo bakabazana kumbwira ibyabo hari umwe ngo yambwiye ko ari lieutenant uvuye hano akambaza ngo uzi Ikinyarwanda ndakizi none se ngo n'icyakuye mu Rwanda narinje mu bukwe ngo bagufatiye n'ikisasa mbese nkamubwira uko byagenze akumva ibyanjye ntaho bihuriye n'ibyabo bo kugaruka hano ntabwo birimo harimo n'abandi harimo n'undi bo twari tuzirikanye ubundi amapengu iyo graduate ariko nabo bandi bashyashya niko bimeze nko kuzirikana n'umugenzi wawe no kuryama mukaryama muziritse babafungura ariko ugiye koga ugiye kurya cyangwa kuri toilet gusa abo nabo nasanze n'umwe twazanye rero nawe namusanze we yaramaze yameze nk'5 uwo mwana we nawe n'umwe njye nagize Imana kuba ntarabaye batarankozeho kuba tocyane nubwo nabikanzwe na afande mukuru narinzi ko bishobora kuba anytime ngize nk'uko namanga ariko icyo nakoze naracecetse gusa silence njya ngo nayo irafasha naracecetse abo bandi ruhande bakaganira ibyo baganira against Rwanda ibiki njye bagasanga nta kivamo uwo mwana we yinjiye Uganda n'umunyarwanda madamu we ari muri Nyagatare yinjiye mu Uganda ngo baturutse Tanzania madamu amwohereza hano we ajya gupagasa abwira madamu ngo azaza kandi madamu umugore we yaratwite ngo azaza reka rebe uko yashakisha udufaranga azamusanga Nyagatare akaba yaragiye ahantu ngo ni Bururi Uganda aho yakoreraga ni iruhande rwa farm ya director wa CMI
urabyo noneho ngo abayirinda nibo baje kumenya ko uyu muhungu ari umunyarwanda immediately bahita bamurega ngo ni maneko w'u Rwanda baramwakira bamugeza aho ngaho kuri CMI aricara ibyo bamukoze bamuziritse ku mapengu amaboko yombi bayashyira ku cyuma ni icyuma bagushyira ku ruhande rumwe ni ikintu kiba gifashe mu gikuta n'ahandi bagashyiraho bagafunga hombi wowe ugakomeza freedom ufite niyo kugenda gusa bari bamufunze hombi no ku maguru hasi aza kugira rero no ibyago bamuhamagara bashaka kumubaza ibyo ngo kube nta cyangombwa yari afite passport nta ndangamuntu ya hano nta Uganda ariko akabasobanurira ukuntu yaje mu Uganda agiye gupaza ariko agiye gusubira mu Rwanda gushaka ibyangombwa kuko yaturutse ngo yarari iruhande rwa famu ya fandi hariya ntabyo bemeraga ubu bamujyaho sasa baramukubise nyango yagize n'ikibazo niba baramuvunnye ukuboko n'iki hariya hantu haba muganga uhuruza anyuramo nko kwifotoza bafite agakarito n'arakiki akanyuramo akamubwira hey doctor stomach is paining bitch hey akureba ngo stomach is paining drink water agacaho undi akavuga ngo headache I have a headache ngo you are not resting they have put you here to rest you sleep ni uko nyine bavura buke anyuramo uwo mwana nawe ashaka kuba yaramubwiye ati wenda naravunitse nk'imvune uvuze ati ni imvune n'iki akabibwira nko mu Giswahili ngo izo ni ingaruka zo kutavugisha ukuri nuko bavura mbese akaza akakwiryaho akakubwira ibyo kandi ni umuganga uzi indimi nyinshi ko nkanjye bwa mbere yarambonye arambuye ngo arambaza mu Kigande ngo nturuka nambuye mu Rwanda ngo uri mwene wacu mwene ufite imyaka ingahe namubwira okay nkagira ngo nutwazi gusa nyuma nza kumwumva avugana n'undi uwo basanzwe banavugana neza uhamaze umwaka nabwiye umwaka we baramuvunnye amaguru baramukubise bamuvuna amaguru ko kumujyana kuri toilet cyangwa kujya koga tukajyana tumufashe turi babiri ni na muremure rero bisaba abareshya nawe waraho ngaho kandi urumva kuba yaravunitse uwe ntabwo bamurekeye ku makaro bagize impuhwe bamuha kamatress niko aryamaho ariko aho ngaho ubona sinzi ko azanatungana nuko nasize agerageza kujya afata nko ku gikuta akagenda 2-3 steps tumuha morale gutyo n'ibyo ashoboye naho ubundi sinzi ko bizamukundira then abandi rero nababwiraga baza mu byiciro bitandukanye hari abaza bagakora iyo interrogation yabo ntibararaho bagahita babajyana ahantu ngo ni police post ya Kireka police post ya Kireka ikorana ni organization ya CMI mbese CMI yo muri stati yayo ntabwo igifunga nta hantu bizwi ko bafunga niyo barekuye umuntu babona ugiye gusohoka which is different from me jewe byatandukanye ntabwo banjyanye abagande cyangwa n'abandi banyarwanda bashaka baba mu Uganda bashaka kurekura ngo bajye bamunyuza Kireka ikaba nka police case ngo bamuha bond numvaga babyita bond abo bafunga babyita ngo kamurekura kuri bond akaba aragiye iyo bumvise umuntu bamujyanye Kireka baba bazi ngo akize ariyo kuri headquarter ya CMI njyewe ntabwo bigeze banya ariko ibyanjye byo ko bumvaga bari babonye ko naje mu nzira nyazo bashakisha aho bipfira na iki kibazo kuri jewe nyambo barakibura ndakeka ko ari nayo mpamvu wenda bashobora kuba
niba ari pressure y'abanyamakuru ko n'undi hari uwo munyarwanda nabwiye yaje ambwira ko kesi yanjye yumvishe ibonye mu binyamakuru nkagira ngo wenda nabi byaramusunitse ariko vane ntacyo yigeze ambwira ko yambonye mu binyamakuru naje kubibwirwa n'umuntu maze gufungura telefone yanjye turi mu nzira tuza uwo muntu ni umudamu ni mushuti wanjye niwe wagerageje no gukurikirana kugira ngo abone uwafande amusabe ukuntu bajya baza kundeba afande aramwemerera hamwe afande ngo yamuhamagaye nijoro amubwira ati wa muntu wanyu twamurekuye yataye ngo ariko ngo mubwire ngo ntawe nshaka ibintu bya social media ko yarabibonye ngira groups ubona navukiye Uganda ahantu hitwa Kasese noneho hari kuri Facebook hari group yitwa ngo ni Kilembe having grown up in Kilembe abo barabyumvishe kandi abenshi ni Uganda barabyumvishe bose ntago ndabifungura ariko ndabizi ko umugore yabinyandikiye ati ibintu biri kuri group ya Kilembe ntuze kubisubiza mpita numva ibyo ari byo byose ndanabifungura ko ndabizi bose basakuzaga kubera kumva iyo kese icyo navugaga aho tutandukanira hari abaza hari nk'abahungu babiri bo niboneye twaraganiraga bafite umuntu wabakuye hano mushuti wabo umwe ngo yatwaraga amakamyo muri Nyabugogo undi iba yacururizaga n'ahantu hari Gitarama Samoya mu ntara abacuruza muri kabotike bose n'abasore uwo mugenzi wabo ngo yabajyanye mbere yababwiye ko agiye ko yaboneye akazi muri Kampala ngo gahemba neza icyansekeje nuko uwo mwana nyine yambwiye ngo yari yamubwiye nambaje nangahe yakubwiye ngo ati ni 200 by'amafaranga ngo by'amagande amaze ubu iyo magande tuyavunje mu mafaranga we niwe yabona ngo ngo niyo twari guheraho ngo bakajya batwongera noneho anjyana neza mbwira mubaze ubu muntu akazi se byahuriye na ko umuhungu yabakuye hano burira basi hamwe abajyanye kubereka aho hantu hakazi bageze kampanya nibwo yababwiye ngo hari ahantu hari igisirikare niba yarabasobanuye neza ngo icyo gisirikare ngo ni RNC ababwira na barracks aho training iri ko umwana yamwe ngo babakuye muri barracks iri ku muhanda ujya Jinja shakisha iyo ariyo si nyumva ko umuhanda ndawuzi ariko nta barracks wenda niba ari nshya yababwiye ko we yagiyeyo ababwira amazina na telefoni y'umuntu bari bushake nibagera ku Kotagadi we baraziranye nawe ugiye kureba uko yabimubwira ariko nta telefoni ze yaduhaye baratega gutyo bagira aho bagera kuri iyo Kotagadi ya barracks bavuga amazina ya wa wundi umuhungu yabasigiye na telefone uwo ku Kotagadi aramuhamagara nyine araza kurumva yari ahari umuntu bari bashaka yari ahari araza arababona bati twazanywe na kanaka atubwiye ngo turebe wowe abashyirwa ngo mundebe ku bijyanye n'iki bamusobanurira ngo byo kuba recruited mu gisirikare ya RNC ngo hano ku baraka uyu mwana ukuntu yabivuze ngo uwo babibwiraga nawe byaragashya kuri we ntabwo yabyumvaga ariko abereka ko ari kumwe nabo aratuza ati none so bibabwiye ari he ngo yatubwiye ko turi umusange hano ubundi ngo basiga atereka murebe abasigaho ajya nawe gutanga report mu bandi babazanira impapuro ngira ngo za statement barakora abo bahungu baruzuza barasinya ngo bazi ko process yo kujya mu gisirikare yabo itangiye sinze babona imodoka iraje kwanza zari imodoka ebyiri iyo babashyizemo unindi
ibakurikiye barabajyana straight no muri barracks ya Mbuye muri CMI. Ariko icyo mvuga bo ntago numva baraharaye nka kabiri bamaze gukora izo interrogation bakabajyana ko bose mu mutwe wacu twabari aho ngaho twumva ko uwo bajyanye wese baba bamujyanye kireka polisi abari bumurekure, ariko hakagira abajya kireka b'Abagande bagomba kunyura muri kote kuburana yatsinda agataha. Aba CMI hari ubwo baba bakimukeneye bakongera bakamukurayo nabo bakaza batubwira bagize n'ikireka naho hari abanyarwanda bandi babitseyo bo bamaze n'igihe bazapfa kumva rimwe bababwira gusa ngo so no twabaza abana se bari hehe biki kumva ntibabazi ntibaza niho baba babajyanye cyangwa n'ahandi. Hari n'abandi bahungu rero nakubwira ngo bavuye mu gisirikare cya hano bahunze ngo bagiranaga ibibazo na ba bosi babo n'iki bo bavuga ngo barashaka gucuruza, ariko no kuvuga ngo bari abasirikare nje igihe nari maranye nabo nkareba imvugo n'iki nkasanga nta umusirikare wa RDF atitwara kuriye. Umuntu ujya hagati y'abandi bafungwa agatangira gukora za pompage kwereka ngo ni umukomando ngo n'iki nkasanga nta doubting ibyo bintu. Bajya mu English at least umusirikare w'u Rwanda basic English ari yabavuga ukumva n'abantu baturutse mu nka baragiraga bashaka wenda gukora igisirikare or anything like that. Hariya nta gisirikare cya hano bigeze bakora uko nabiboneye analysis yanjye no kuganira nabo nasanze nta gisirikare cya hano bakoze, ahubwo bo bagamije ikindi hariya. Uti gute? Hariya hari aho hantu hari abo bita ngo ni Osimabusu n'abasirikare bahariye bacunga twebwe imirire uko turyama ibiko babahindagura amazi arahari mujye gukaraba. Hari nk'igihe nari mazeyo no guceceka kwanjye twari tumaze kuba inshuti, babona ko mbaha respect nabo bakampa respect, bakanabivuga no mu bandi ngo Mzee Rogers we respect him because he doesn't disturb anybody. Nanjye nkacecekera nkumva rimwe nkamubaza ariko se ntuza file yanjye ihagaze itebigeze ko mbona ntacyo mumbwira. Ngo iko nakuja polepole. Umwe aza mbese kwivamo arambuye ati abivuga mu Giswahili ati mwebwe bashaka gusubira i Rwanda birakemuka vuba ngaha musubire i Rwanda, badashaka gusubirayo tuzabakorera uburinzi ahantu tureba ahandi twabimurira ngo tubakure hano babakure muri iyo gereza. Urumva ko hari abariyo uwo twari dufunganye w'umupasiteri we yaravuye no vuba aha ngaha, kandi yari yafatiwe Gatuna na polisi ya hano afite ibibazo bye, barabimubaza arabisubiza, baramubwira batari ko nubwo tukurekuye urasubira kujya hariya baragufunga. Niho binyibwiraga ati none do birabaye. Uyu mupasita ikibazo afite hariya sinzi ukuntu ateye mu mutwe, ni umunyarwanda wavuye no amazeyo nk'imyaka igiye 2015 aracuruza muri Mbarara aracuruza mu business zagenda neza, ariko akaba avuga ngo afite irangamuntu y'u Rwanda. None hariya nasoze ngo bayimusabye arimo gutaka ngo ntayafite. Ntamubaje nse ujya kubivuga utayifite ukurikije iki? Ngo narayitunze ngo ariko niba yaraguriye he? Kesa afite hariya
kuba baramufashe ngo uri umuntu wamutanze kandi ngo ni umupasitori mugenzi we w'umunyarwanda nawe bapingana ngo niwe wamureze ngo yaravuye no kuvugana ngo yaragiranye inama na IGP ngo niyo mpamvu bamufunze hariya. Urumva uwo muntu rero nawe afitemo gucana ko n'amajeze iyo uza mu Rwanda ubundi bakoresha passport y'u Rwanda arayifite. Ubu rero hariya ikibazo afite ni gusobanura ID y'u Rwanda ya Uganda ahantu. Ikindi kintu hariya abantu bakoresha iriya bafata telefone y'umuntu nicyo kintu bajyamo bagacukumbura bakora tracking hariya muri ofisi yabo. Ntabwo bibasaba ngo kujya muri telecom company, babikorera hariya bakareba nimero zo kunze guhamagara, cyane cyane abo banyarwanda bo bafite abo usanga bagifite MTN ya hano n'iya hariya, noneho bakajya bakoordinatinga bakareba iya Uganda ko niyo batrackinga cyane, ayihamagaza nande muri Uganda baganira ibiki barabibona. Jewe barebye mu yanjye barayicukumbuye kuko nakoreshaga iyo yanjye hano, nkahamagara iza hariya akambaza ngo airtime ngo nayikuraga he, nkamubwira nti mfite amafaranga kuri mobile money, ndagura kuri mobile money yanjye ndayilode, nahamagara abantu hano izo telefone zose nahamagaraga mbese z'abo bantu babo bagiye bazi. Ubwo izo nazo barazitrackinga ari abo bashuti banjye narazitanze, nazo bazagenda bakomeza bazikurikirana. Ibyo ni birabareba sinzi, ariko iyanjye wenda MTN yarabananiye izo hariya nibyo bakora, niyo system bafite tracking phone. Ahandi bansabye ntuza password za email zanjye zose, babijyamo baracukumbura bashakisha anything connected ku byo bakekaga n'icyo gisirikare n'ibiki barabibura. Kuko nabonye nibazaga impamvu badukuyemo turi babiri muri abo bantu hafi 30 b'abanyarwanda, akaba ari twe bahitamo gusubiza mu Rwanda, abandi bumva ko abandi bo nta gahunda bafite yo kuza mu Rwanda. Uwo mugabo w'umupasitori nababwiraga yajyaga ambwira ngo mbese yumva prison imubabaje ngo birababaje gufungirwa kubura igihugu cyawe ugafungirwa mu mahanga. Namwe se igihugu bakibuze gute? Twese ko turi hano turi abanyarwanda, u Rwanda rurahari, niwe wahisemo kuza kubira, ubuze igihugu gute? Ngo hariyaho n'uwazana iki ntaho wasubizayo, niwe wabaye iki, hari ikihe kibazo? Umva nabo ubwabo hari ukuntu bajyaga bamvuga, mbese nabaga nsa nk'usinziriye, ariko nkumva barakoresha signals hagati yabo bavuga jewe bankekaho kuba hari icyo mbese nabumvaho nkaza kubarega mu Rwanda, ariko kumva ntabwo ashaka kukubwira icyatumye ava mu Rwanda kandi hariya ahagiriye ibibazo. Nta nubwo ari aba refugee muri Uganda, ugasanga ibyo barimo nabo ubwabo sinzi ko barabimenya.